Wale ni nje kwa kirundi umuntu wasinya amasezerano muri Exo Energy Drink na Exo oya ni naji ni vuduka byose so muya bimeze bite bimeze neza aka kanyogo banza ari sawa nago ndaho ari koko bigaragara ni sawa bitwaye iki se bambwiye ngo karanaryohe ibyashoboka nago nje ndakanywa ho usinya andi masezerano mu gihe cy'ameza ngahe nyuma yuko usinyanye n'indi kampani mu minsi ishize wari urimo kwamamaza kandeke kwivuga nonaha hari igihe cyayo usinya andi mashya muya bisobanuye iki bisobanuye ikintu gikomeye birakomeye kuri birakomeye ni bwo agafaranga kafatika Ok, je vais négocier. Je vais négocier. Nous avons une posting like products zabo nonga shiraho content bo bamaye nyine gushiraho ya njye mwumvikane kanayunwa ariko eh nka nayunwa hanyuma hari abantu benshi kuri social media birirwa batuka abantu muyango akoresha social media no bamwe ngo babita n'abasireyo babonye akoresha social media cyane Abanze bingi bari bya bindi uvuga ngo reka abantu bavuge nange inkuru. Oya nge ntago ndi hano kujya amagane n'abantu. Kuko umu competitor wa mbere n'undi abari wo. So ntago byo mbona bimwe ndabibona ari byo nabona ariko ubuzima burakomeza. Ibisubizo uri kumva bitandukanye n'ibyo wari usanzwe mpindukanye. Ndi kugwa ibisubizo bizimije kandi warusanzwe weru oya igihe umuntu ambaza ikintu noneho nkumva nyine mbuze ukuntu nyine nkimusubizamo ok nawe ujye umbaza ikibazo gifunguye nanjye nzaza nkita ngusubiza nyine ikintu kifu yeah so last time mwasinye contract we na Yves even ni kimenye ntago nzajya mwintroduiza cyane kuri we yumvuze Yves bamenya ko ari umwe hashize iminsi ahita afungura saro abantu baravuga bati aha amafaranga ya kontra aragakoze aya nandi kandi nabonye nawe ari mu bagomba gusinya kontra nubwo atagaragaye hano nawe arimo igishoro kirabonetse hoya na igishoro ntago biba byoroshye ibintu bya salon wenda yangaya nadufasha mu buzima bwo kubaho so aya salon nyine yaje n'ubundi aragenda ka kabanza mukayabika akaba ya salon andi tuba turi gukora nyine naye kubaho ya buzima nadufasha yes murabana ako se ibyo bintu kuki mukunda kubibaza oya ni nkibarije kukuvuze ngo nabafasha mise ngira ngo ok namufasha nanjye akamfasha yaba afite ibyo ashaka gukora akamufasha nanjye naba mfite ibyo nshaka gukora dukunda kubibaza nuko bibaye nabyo twakoma yombi tukavuga tuta ha Okay. Ni byiza kubibaza. Twakomeje. Hagati aho ngaho last time nganira nawe Yves. Reka noneho inzoga twayamamaje. Reka nigarukire kuri Yves. Ushize warankwibye ndabyibuka kuri salon. Nza kuri salon yambwiye ko ngo kiriya gitekerezo nawe ufitemo imitahe ikomeye. Byaturutse igitekerezo cyaturutse umutahe wangana gute kuri kiriya gitekerezo. Ubundi uko bigenda umuntu yintroducing ikintu waba wumva ari cyiza ugatanga nyine ideas nta ruhare runini mbifitemo ariko kuko byo nyine yabimbwiye nka nabyemera nabyo biba bihagije gusa inama twarazimugiriye naga ninjye gusa n'abandi bantu nawe ashyiramo kuhaje warayibonye ko yatangiye azeho agura bushyashya yubaka so nawe yashyizemo kuhaje cyane hanyuma ibitekerezo nabyo biraza biramufasha uyu munsi muyango
yitabiriye Miss Rwanda umwana w'umukobwa kuva yitabiriye Miss Rwanda aravugwa cyane birangira abaye umustar kuri social media rumwe mu bastar et puis ufite couple ivugwa cyane gukoresha cyane social media ni ibintu bishobora kwinjiriza umuntu amafaranga kwa kakageni abantu bazikoreshe gute cyase urubyiruko ara abantu benshi bakureberaho muya ushize muri interview twakoranye nabonye abantu benshi bavuga ati ndebera ku mukobwa nizi na mahuru byiruko mu gukoresha social media kwabo kugira ngo none none bazikoreshe mu buryo bushobora kuba byari umusaruro inama ya mbere nabagira ni ukuba abo baribo niba nje muyango nkunda gusara kwifotoza mfite style yange nambayemo cyangwa uko nteye ntabwo ari undi muntu nawe ntagarika abateye kandi baca umugani mu kinyarwanda ngo ingendo yundi iravuna ikintu nababwira babebo nimba umuntu akunda gusenga akunda gukurikirana ibigendanye n'Imana ajyaho niba umuntu akunda kujya ahantu bari kubyina agende yibyinire mbese umuntu wese abewe iyo ubaye wowe nibwo ibintu byawe byose bigenda biba neza keretse hari ikindi kintu ushaka kudiscoveringa muri wowe nabyo wabikora ariko wabona bitagenda neza ukabihagarika iso nyine babebo kandi bakomeze bandendereho ibyo nzajya nkora byiza bajye babikora ariko nanone bitavuze ko ibyo nakora bibo batagomba kubikora yes byiza babirebe ibibo byihore ibibi ntibabirebe yes barebe byiza bari byo bakurikiza umaze igihe uvugwa cyane mu itangazamakuru no kuri social media muyambwiza ukuri ni experience mw'iki gihe mw'iyi myaka kuva wakundana na Yves Certo ba muri Miss Rwanda aravuzwe niki akonono utangiye gukundana na Yves bibabi biriyongera ni experience kuri we ko arabana abakobwa bavuga akagira depression hari abantu je umva biyahuye ngo babavuze ni experience yo kubuvugwa kuri social media arabakuvuga nabi arabakuvuga neza ni experience wagize experience ni imwe no kwiga kwakira ibintu ikintu uko kibonye ntiwumve ko byacitse yes nimba banditse ibi ngibi buriya uwabyanditse nawe abafite icyo ashaka kugeraho ntago wakimurenganyiriza so experience ikomeye ni ukwihangana nakuyemo so iyo kwihangana kuranisha yeah mfite ikibazo cya nyuma rero cy'amatsiko last time tuganira warambwiye uti burya ngiye ndi umureyo wambwiye unyisubire ngiraga ko wambwiye ko afanaga kimenye muri APR ariko ufite makantu kuburinda nagiye muri leo bihita bibamaho uyu munsi yagiye muri Kiyovu urabigenza turaguma muri leo urajya muri Kiyovu urabigenza cyane ibyanyuma bica amazuru ko komega ikibazo aho ngaho utukora ikintu wa nakwita ngo gushyigikira nzamushyigikira aho ari kalas zamushyigikiraho yes murerase kalas bisobanuye enough so ubwo rero ariyo sporiza biri ku mutima ubundi ushyigikira umutware nago ibyo mbivuze niwo bivuze nzashyigikira nta bindi narengejeho iyo sporo uracyayikunda nka cyagije nge nta ekipe nanga ngiye kuyikunda certo okay ndayikunda n'izindi nazikunda n'izizaza nzazikunda kuko je kariya yanjye ntago ari umupira ngo tuvuge ngo ibintu binona ndabyemariramo well reka tuke ku discussinga ubwo niba ariko nakubwiye sava ubwo nyine fati byungu ngiye yes biraci no gira ubutumwa ugenera abanyarwanda bijyanye n'iki kinyobwa exo nkuko bayibona iragaragara neza nyine zigiye zikozwe bitandukanye hano harimo orange hano harimo pomme no pomme hose hagiye harimo energy so bazayigure batestingeho bumve ukuntu imeze and then bazaduha feedback yes we guhereje uratangira kubaha feedback muya wakoze cyane murakoze namwe